Kuwa gatatu ukwezi kwa mbere itariki 21 2026. Uyu ni umunsi wa 21 w'umwaka. Muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Uyu munsi kuwa gatatu ni umunsi wacu wa kabiri dutangiye amasengesho yacu arimo no kwiyiriza. Azarangira ejo kuwa kane. Azamara iminsi 3. Tuzaba dusenga ngo ibitangaza by'Imana bikorwe mu buzima bwacu. Ku cyumweru tuzafata igaburo ryera. Kaze muri aya masengesho. Isezerano ry'umunsi. Nzaguha abaturanyi b'abanyamahoro, b'abanyetuze. Nta muntu uzakugirira nabi iminsi yawe yose yo kubaho. Amen. Igitabo cy'abacamanza ibice 18 ku murongo wa 7. Abo bagabo 5 baragenda bagera i Layishi. Bitegereza abantu baho babona bituriye amahoro, kuko ingeso z'abasidoni zari ziri. Bari abanyetuza n'abanyamahoro. Muri icyo gihugu ntawabagiriraga nabi kuko batatwarwaga. Bari kure y'abasidoni, ntibifatanyaga n'abandi. Amen. Ufite umuturanyi ugoye, ufite umuturanyi uruhije. Imana igiye kuguha umuturanyi w'umunyamahoro kandi w'umunyetuze. Nta muntu uzakugirira nabi iminsi yawe yose ukiriho. Aho uzajya, aho uzimukira, aho uzasuhukira, Imana igiye kuzajya igutuza n'abaturanyi beza. Mana, urakoze ko umuhaye guturana n'abantu bazima mu izina ryawe Yesu. Amen.